Jya wumva umerewe neza, Aisha. Oh mon chéri, je t'aime. Tenkele. Gukundana rero ntako bisa pe. Oje Irene, njya mbivuga ngo njyewe nanga keya, njya mbebeza ababebi bakavuga ngo: "Ah, Irene Moridekayi ni bya bindi byo kwikinira." Reka ema impa irinjiza. Ninde umuhungu mugize mukundana kugaburira umugati umeze gutya? Ino envelope ibintu birimo, harimo ukuguru kw'isake, harimo ukuguru kw'ingona, harimo ukuguru kw'imvubu, harimo ukuguru kw'imbwa, harimo imbwa ntabwo irimo, uri kubyumva? Oya, imbwa ntabwo irimo. Aisha chérie, Aisha, ndibeshye. Ukuguru, Aisha, ndibeshye wana. None uri kubyumva? Hakabamo Njyanga ukuguru kw'imbwa? Wowe Irene nzi, wowe Irene nzi. Oya wana, ntabwo imbwa irimo, Aisha. Imbwa? Oya Aisha chérie, Aisha, ni ukuri kw'Imana. Ukuguru kw'imbwa? Oya, ndibeshye. Irene, nta soni ufite? Jya umuntu muzabana ubuzima bwawe bwose, ukuguru kw'imbwa, nta soni ufite? Nako kuraryoha wana, nyama ni nyama, ariko Abakongomani bavuga bo ngo Urukundo wankunze uyu munsi udasanzwe unkunda, ndamwaniye nanone ikihishe inyuma y'ibi, ndabyakira. Eh? Umara ibyawe ubyire, nta kibazo nk'icyo. Nta soni ufite? Ngenda umukobwa ukagura ukuguru kw'imbwa, nta soni unafite? Uzaba n'undi munsi nzabona n'abandi. Enda na yakira. Mu izina rya Yesu.